ariko uramugisha ndamurogesha buretse ariko ntago akinishije Jafet ariko ndamurogesha ahubwo gira undangire nta mupfumo wamuziranye hari umupfumo murenze ahubwo se ubuse yaba biziranyeho na Fred mwica suru wowe umva yewe aguhejeje step ya mbere arayikoza guhejeje hasi urahura kururuka nk'umwana w'igitambambuga ukambakamba nguzamuka ahubwo reka dushe nawe urazigira se nta muntu turi kumwe njyewe mfite gahunda yo gukizwa mugende muzishakira iyo muzishakira ariko njyewe mfite gahunda yo gukizwa ahubwo reka mbaze na ntuza na Fred ko nawe yaba yafashwe wenda ariko Fred ntago nakwigera muhamagara ibi bintu babiziranyeho ashobora kuba wari muzima sawa sha ngaho komeza wihangane reka nshakisha uko aho nakura amafaranga uyangiye ibyo bapfumu sinjya mbimenya pe njyewe ntawe nzi nta nuwo nzajyaho irwarize nanjye nirwarize buri muntu ashaka uko akira yewe bayi ndumva uvuga ibintu bikomeye nimba biziranyeho na Fred buretse ntago banyira bakinishije Jafet buretse niriwe se niriwe ntabwo ndiho ndapfuye sinaguhamagaye se nguze umfashe ukanga ntabwo wabyumva imisonga cyo kwa muganga ibintu se gihorere ibi ngibi rero ewe oya yewe ngira ngo bifite aho bihuriye n'imyuka mibi simbizi rero nayizana akihangana ariko uze kureba uko ujya kwa muganga aje cyagiye bambwiraga muke cyagiye bambwiraga muke ko navuze byinshi se mwana njye ndashaka kumusobanurire buriya karagambo n'utwo tujyana ariko buriya kajya kagira ibintu bya bra biraho kagira menshi ndi ndashaka kumusobanurire azubwira kagira menshi hari inzira kuba menshi menshi cyane bavuga ngo nibyo bagore byagiye no mu basore ushaka yaranahindutse ntiwamenye igitsina cye buriya nawe wa mwana we wasetsa n'uvuye gushyira ariko musobanurira neza ntabwo nabyumvise neza duhuriye hehe utuzi dute uzi iwacu nakubwiye uriya rero uriya mama wawe yego mwese Maria se niwe neza rwose umugore wa Saviye cyane bari muturanye se nta guturana nta kobwa arimo amasano ndashaka kunyamubwire uriya mukecuru ni ukuvuga ngo uriya Marita kuko niwe unjengereje Marita ntashaka Marita avukana na mama wawe niwe mukuru noneho Marita akaba amukurikira noneho mama wa Dudu agakurikira Marita ni ukuvuga ngo Marita n'uwo hagati mama wa Dudu niwe muto noneho mama wawe niwe mukuru ntabwo urimo kutumva se Dudu ni murumuna wawe wo kwa nyoko wanyu dufite icyo dupfana murumuna wawe wo kwa nyoko wanyu noneho nanjye nkaba ndi nyirasenge wa Dudu bivuze ko
wa Dudu ari musaza wanjye ubwo rero ni ukuvuga ngo mama wa Dudu ni muramukazi wanjye ubwo rero na mama wawe kuko avukana na mama wa Dudu ubwo nawe ni muramukazi wanjye ntabwo urimo kubyumva none nibyo bishatse kuvuga yego ni ukuvuga ngo rero uriya mukecuru uri mu rugo ntabwo yibeshye ntabwo yibeshye pe simbwiye ngo ni Marita uri wanjye none se bihuriye hehe na Dudu umukobwa akunda kuvuga ngo Keza ni mushiki wa Dudu yego Keza niwe mushiki wa Dudu baravukana tuvuga twese ngo nyina yababyaye ari abana babiri yitaba Imana maze kwitaba Imana urimo urabyumva amaze kwitaba Imana ise ararorongotana ajya gushaka undi mugore ariko bariho yashatse umugore witwa Becky ariko ariho Becky bagiye hanze ntabwo bari mu Rwanda mushiki Rwanda wa Japhet ni uwo nguwo hase ko n'ibintu byose nuko bimeze byose nagatogo ariko urumva we ntacyo upfana nawe ntacyo mpfana nawe agipfana nanjye kuko nawe ni muramukazi wanjye ariko ibintu byose byaba Becky rero yaramushushubikanya mutwara hanze aramushukashuka udutungo tumwe baragurisha utundi turasigara baragenda bajya hanze narategereje ngo bazaza bahora bambeshya ngo narahebye Dudu rero niba wanamufataga nabi hari icyo mwigeze mugonganiraho se ntacyo uretse dore abantu basigaye bahura batanaziranye ari umukobwa n'umuhungu bagateretana bakabengukana kumva ngo bafitanye ubukwe bataziranye ariko rero cyangwa ugasanga barashwanye umwe ahemukira undi kandi ari imiryango ni murumuna wawe rero ahubwo ugira umutwaro wo kubona yakira ukomeze umenye amakuru ye kuko ni murumuna wawe rero buriya ikintu wirinda ndumva byose byuzuye mu mutwe ntazi no kumviriza isi nkumagaye ninde kukumagara tabasa ari zaje Carmen muraho allo kaga telefone kaje nine kabiri turasanga byikabuze na rezo allo sawa teka mutwe mutiza sa telefone yanjye allo nzanira telefone yanjye hariya hicagenze mutiza umuhamagare chabone tangoneka turarongeye reka mukupe ushyiramo nimero y'umwihamagariro tanoneka ihangane ndika 028 allo mbonye runshatse umbuze niko nguhamagaje iyi nimero ninde Keza wahise Jebe mushiki wanjye se yego hakuri mu gishanga ko numva utumvikana neza
nyine mbwira ndakumva mbwira cha Jovia rero urumva Jovia ntago turi kumwe muri ino minsi Jovia sinzi ahantu ari nanjye ndi kumushaka rero ndaza kureba ariko nimero ze nanjye numvise zitariho uri Keza se wabaga kwa mama nini najyaga numva avuga none se sha kwavuye kwa anti wawe arembye waje ukaba umuriho Halo? Keza mwana wanjye ni shangazi muvugana mama nini. Mana yanjye kuko ndabigira nte koko Keza wamba bari ukaza ko meze nabi sinzi niba ndamuka. Ndakwinginze mbabarira ndakubwiye ngo basi nubwo waza nkakubwira ijambo rimwe ryonyine. Keza wambaba irengagiza ibyo wabonye byose Keza ndakwinginze kandi nkusabye imbabazi ngwino mbabarira Keza nk'ubu mpfuye udahari wazibabarira ngwino ndebe basi nkiri muzima ngira icyo nganira nawe nubwo nakubwira ijambo rimwe turaganira iki nge nawe umva nkubwire noneho nkubwira ijambo rimwe njye ntunkeneye ndabizi umva nkubwira ijambo rimwe ngwino urebe musaza wawe ari hano musaza wanjye dudu ari hano dudanga dudu ari hano kandi aragukeneye byihutirwa umva aka kanya ndaje ndende musaza Keza tebuka ngira icyo mbabwira mwembi kandi ninsanga umbe nta wamenye icy'iminsi hatse wa mwana w'ingwino gabanya amagambo ya ndabizi ukuntu bigira mwiza kandi utari mwiza uko abantu b'iyi minsi bameze sawa ngaho ngwino Ndashimira ababaye cyane arababaye cyangwa afite umutwe munini hari umuntu ubwira nyirasenge kugabanya amagambo ese kutandamutsa ke ashuje nyagasenge umusoza n'iki chaka musaza wanjye ari he nta kindi kizanye hano nje kumureba dore urandebera ubuse iyo ntakubwira ko ari hano uri kubibwirwa n'iki nta nubwo unyubahira n'icyo ngicyo cyangwa agena kubera handi ako kuki wagiye uhinduka nagiye mpinduka ntabona nawe wanyigishije guhinduka chaka dodo n'ikindi chaka ubundi se uwaye mbare bagakwiye kuhibaza aho wanshyize dore ganira uwo mukobwa ndabona amakwa Keza uzi ko nyirasenge w'umuntu ari ubuzima bwe Keza uzi kera niyo nyirasenge w'umukobwa yagaga ko ashaka ntabwo ubukwe bwatahaga urabizi kera iyo umukobwa yajyaga gushaka nyirasenge niwe wamwicazaga akamugira inama ibyo urabizi Keza uranyubahuka ngo wubahende reka mubwire shanga sibyo narakubashye ariko nta n'umunsi n'umwe ugize unyeka kunyubashye cyangwa unankunda urumva ibyo wankoreye se urabyibagiwe aka kanya urabyibagiwe ibyo wankoreye aka kanya nimuganire njyewe ibyanjye mpaka bishize ngo ubukwe ntibutaha uzarorere gutaha cyangwa uzanabyibarira n'ubundi se aho wifuzaga kunyohereza ntabwo byakunze ngo rero nimbabarire yuko utazataha uko uzabireke shaka dudu ari he dudu ari hehe
vugana nawe ugenda uva yaje dudu ari umwongereye uretse hari icyo shangaza ashobora kutubwira sibyo mva rero mubwire ikintu reka tubwire sibyo sibyo ntega amatwi Keza ndararuhutse Keza gabanya ibyo bintu ntabwo ari byiza mu muryango umuntu mukuru musigaranye ufite n'ingewe uzi ndakeka n'abandi bahari nta n'umwe uzi ni ngewe uzi niba ndimo ndatera ikirenge mvamo ejo nakwereka n'imiryango ejo waba utakindora ukamenya n'imiryango werekeza ku ndabeshya ndebe nibyo ibyo tubwira nibyo sibyo ubu se uyu wari ubizi ko nawe ari musaza wawe ubu ubu wari ubizi ko uyu nawe ari musaza wawe dupfana iki sibyo mba mvuga nakubwira nticisha make nkubwire buri kimwe ukanga ese niba nyuma mbere narigeze kuba umuntu mubi dudu wari uzi ko namucyura akaba mu rugo iwanjye dudararyamye ni umwana mu rugo urumva narahindutse Keza narahindutse shanga niyo gusa n'iki se iyo byagenda bitewe ntabwo wahindutse dore shaka ubwo kuntu nabaye nabaye se dapfuye ukuguru ntikuriho Keza ntabwo kuriho kugira ngo uze uri kumwe na masenge sibyo njyewe ngaruke kuba muri uru rugo aho ndi mbayeho neza dudu ngwino rado dudu wabaye iki dudu ni Keza muri kuvugana shanga ndashonje dudu ntabwo wambonye se shanga wamugize turabona urabona njye narakoze ikikari ntacyo ndashonje mbere nuko yabaye shanga ndashonje shanga ndashonje basi reka musabe imbabazi pe Keza mbabarira n'ukuri musabye imbabazi pe shanga ndashonje byose dudu ndaje ngibyo sibyo dudu uyu ni Keza dudu ntabwo wambonye turi ngiyi Keza Keza wamugoye si wari wamusabye se si wari wamuntumye ntagaruye ni Keza shanga dudu urebe mu maso dore nguyu dudu si umureba ijipo se mama yari yaramaye irihe hari ikijipo kirekire yaramaye ni iki dudu ni njyewe ariko nuko yahinduye imyenda nubwo ari n'imisatsi yari afite dudu ni njyewe dudu wabaye iki ntagaruye shanga dudu yabaye ihangane yagize ikibazo sibyo si ikibazo yagize ihungabana rimeze rite se yabaye nyine yarakubuze kwiyakira biramunaniye ihangane yarakubuze kandi azakira yarakubuze agira kibigira ihungabana icyizere yaraje arakumbaza yaje ameze gutya arimo yirukanka avuga Keza nanjye ndavuga se Keza nzamukura hehe nagize imana mbona uhamagaye Derek Keza mbabarira nabaye umubyeyi gito nakoze ibibi byinshi nakoze amabi ariko Keza wemere ko nakijijwe ubu narahindutse Keza ubu se wari uzi ko dudu namufata nk'abantu nawe mu nzu hano Keza mbabarira wemere ko nahindutse ngwino ube mu rugo hano ni mu rugo sibyo ngiye kujya mu cyimbo cy'umuvandimwe wanjye ndekura Keza mbabarira nibwo ngiye gukora inshingano z'ababyeyi sibyo noneho basi uzanga yari ukubonye ntabikoze ndakwinyize nintabikora uzankoza icyo ushaka cyose ndakwinyize Keza narakijijwe pe David ndi umuntu mubi ahubwo ndi umuntu mubi dudu Keza dudu ndamuvuza kire sibyo dudu nuko nguko yabaye ariko ihangane pe mfite gahunda yo kumuvuza urumva Keza ntega amatwi unyumve nose numburiraho igisubizo urashaka kugishakira kuri mwe mfite gahunda yo kumuvuza agakira mugasubira mu buzima busanzwe n'amashuri agakomeza n'ubuzima bundi bwose bugakomeza shanga ndashaka ibiryo ndaje mama ndaje muhungu wanjye noneho rero pe babwize ukuri pe njye narakijwe ndamaramaza nta mpamvu yo guhishira imigambi yose mito dore na Jovia yabaga hano Jovia yabaga ari he ntabwo nzi ukuntu yagiye pe imigendere yabaga ahangaha yahageze gute se Jovia yari yarabuze yaraburiye Deruki guma hamubwire Deruki wikwishinga ibya Keza by'umutima mubi
Derek Jovia yaje hano azaje kureba Keza araza abarigumye hano none se shanga iyi minsi yose twari tumushaka hano abagumye hano ahaguma nk'igice reka mbivemo byose bivuga yaraje aje hano hasanga Fred arangije ashaka kumugirira nabi murabyumva neza Fred ndetse na Japhet muri uriya mwizera ngo ni inshuti yanjye urivuga ngo murabana ngo ni inshuti ngibi buriya umwanzi wawe inshuti yawe niva mu mwanzi wawe none urumva bashatse kumugirira nabi ndangije ndamufata hano urumva Fred yamukingiranye mu cyumba sinzi uko byaje kurangira deri reka mubwire bikize shangazi ukumva ashaka no kubona yaba azahari cyangwa aramucishijeho njye si byo Deri umva mu wanagira ahantu yaba ari Deri uba nishatse muri cyane sinakubwiye ko nawe mfitanye isano nawe ese ubundi abadupfa Jovia narabimenye Jovia naje kubimenya Jovia ngerageza uburyo bwose yabaho neza ahubwo umuntu witwa Fred tumushakiraho amakuru yose ya Jovia kuko Jovia ni umwana wanjye nkuko nawe uri umwana wanjye sinzi ukuntu nabikora nukuri mumbabarire uruvagitanye ni umwana wawe basabye imbabazi pe ni umwana wawe gute ni ukuvuga ngo rero mama wawe ibyo ni birebire nta ndwara baravukana ni abavandimwe kandi bose ni baramukazi banjye munyumve kandi munyizere narahindutse cyangwa ngiye kukwizera biri kure sinibaza niba atari wowe wanatumye umusaza wanjye amera gutya shanga reka mbanze nzi ariko si ubundi urabanza shade mumpagurutse ndapfuye mfashe ubundi yarwaye mfashe ariko wowe mfashe yo wemfasha dushyira gushangazi ubundi mbone kwigendera ase ntabwo kamye umwanya munini Keza mfashe n'umushaka ibiryo natumye Keza yagiye kubizana sibyo musembera namwe ndakira ibiryo dudu we yagiye kubizana akira mwerebe ibiryo mukamuhereza nagiye kuntegekera iwanjye umukobwa none se kuri kurisha intoki wowe ndetse kamukaburira akira ariko mureke nuko yamenyereye mbese nuko arya nuko arya mureke nukomeza gutyo uramutesha peta ahubwo irire dudu irire gutyo nibwo arya akamera neza umuhaye ku ifoka yanabyanga akabireka mureke yirire nta kibazo mbese uwo muntu azamenye amuvuza hehe ko dudu wamumenye uyu ni Keza dudu mureke nakira azakumenya ari hafi gukira nzamuvuza humura Jave ndikosa ase nukura bimeze ako sino sa uruzura mu mutwe mwana wumve ako se iyo nsize ahanganga amaranga amasaha arenga 3 utigeze umbwira ahantu uwagiye mwaza nkicara nkasinzirira ahangaha unyumvi urenda umara amasaha 3 ahangaha wicaye ahangaha inusa n'ingenza nkagutira nkukujyana mu nzu ninye nsanzwe nkwinjiza ari nge nawe sininde ufite urufunguzo urumva ukuntu nambwira kandi ubizi neza ko ari ufite urufunguzo iyo mpamagara nta telefone wari ufite wanguriye amayinite se wanguriye amayinite ari nge nawe wari ushaka undi ninde akwinusa nukuri ko Imana ari gihe nawe unera umujinya nukuri ari gihe unera umujinya mwana aha cya rwose gabanye ibyo ngaho none se abandi ko warwaye rubaga impande wowe warwaye rubaga amaguru ubuse wansize ahangaha nimba banankubitishije inkuba nimba ari iki umva nkagenda nkamara inosa nukuri ko Imana cyokoze Jeff hari nzi muri iyi minsi Jeff ntago ndimo ndabona ari ukuntu ntazi byawe inkuba nyinshi uzitegura nzitegura uzi umva ntabwo namenye ngo nibiki gusa muri iyi minsi nanjye hari fungurira ahangaha abantu numvane ubwo bugambo nukuri inosa umunsi nzakira cyakoze tuzabonana ubwo se turi kubonana ubwo uzambona neza none ahubwo se ndebere kandi wasanga nta rufunguzo ufite uretse gato none se unshyize hano